Kuki utama amafaranga yo guhaha? Ngo? Kuki utama amafaranga yo guhaha? Ni amafaranga uri kimuga? Reka ndambiwe kubaho mpora mbaho mbate. Urabirambiwe? Nanjye nkeneye kuzajya njya gukora akazi. Ese twigeze tukuziga? Twebwe twarakuziritse. Uzi icyo dushaka? Nugenda uzagenda ugiye ntuzagaruke. Nufata umwanzuro ngo ndagiye, amaso yawe ntazahindukire areba muri ibi. Uri kubyumva? Ese ndi kuguha amafaranga? Narakubyaye? Niwumva ndeba neza mu maso turebane. Niwumva ushaka amafaranga uzagenda ujye kureba aho nyoko wamusize ayagura. Uri kubyumva? Urandirira njyewe nkubura amaso ubura. Kamubwire ntago njye bavuga ko ntajya ku gise nta gise ndajyaho nta mpuhwe zawe nkeneye. Usindi nyoko sinakubyaye ntacyo mfana nawe. Ubwo rero umva ibintu byo kuntera impuhwe ntukabinzaneho. Cyo kuri yaba uri mu kagare ngenda ntabwo twara ku kagare. Ntabwo ndi nyoko se njyewe utwara ku kagare? No mu byo utekereza ngo wampaya iki amafaranga rwose uko wakize muri ubu bwo kubyina k'amafaranga wowe ku buryo unyaka amafaranga ariko urumva ikintu ngo amafaranga ese ibintu byose mba ndi gukora ibi bintu se ahubwo niba ngo utarabifura nabyo utarabifura ibyo bintu agatinyuka kanabimbwira nasi ngira abona ko ufitiye impuhwe ntazo nkufitiye njyewe nta mpuhwe nkufitiye udo ewe ubwo urindire ngo Kevin azakugirira impuhwe nazo nta mpuhwe nkufitiye. Uri kubyumva neza? Ntuzicire uvuga ngo njyewe nkugirira impuhwe ntazo ahubwo undi burari ntihavuga undeba wowe amafaranga icara ha manuka gucare ma icara ntabwo ngenda n'ikindi gihe umva icara yambaye amaguru ndavuze ngo rambura ayo maguru rambura ayo maguru ntabwo nzongera rambura ayo maguru niko mvuga wambabariye koko rambura papa ubone mu
amazi hasi vavu utanagura hano nagura niko kandi mbone nakeye bigire vuba se nifite gahunda zihutira hanagura neza hanagura mbone nakeye nagura naha hejuru hose hanagura ureba ubundi butumye niyo tosana naraye bindi abantu kamwe mudatekereza muturuka hako uvuze ngo iki hari wacha amafaranga nguhahira se ndiso ndi nyoko nde nta muhungira n'ikindi gihe ntuzongere kubitekereza uri kubyumva ntuzongere kubitekereza ntabwo ngende nyoko do aho wamushyize nizere ko hazi nzajye kumureba n'ikindi gihe kandi ntuzongere kubimenyesha ariko abakobwa nta mafaranga bose baba baruzi ko mbwirwa nkabura bose baba baruzi ko nzaba utepo nabikubwiye njyewe mbabarire cyane sibyo njyewe mfite akazi kenshi cyane kandi atanze kongera kukubangamira nese njye wawe oya zawadi yakugeza oya nshaka umwanya ukanyumva oya ndi gukererwa njye ngiye mu kazi pe uri gukererwa se kubyo ngiye utama umwanya ngiye ubona ntabwo nkafite ngomba kukubwira njye uzi ko natunguwe Kevin burya ugira amana bingara kuri uriya mwana koko zawadi ukamugira kuriya zawadi se yamuvugira ni mama oya Kevin uriya ntabwo ari mama ugarutse oya Kevin uburyo uri kumbwira biriya oya Kevin tuza sibyo zawadi mureke ni umwana wo mu rugo hano sibyo wimubangamira pe gezaho sibyo rwose pe mbabarira rwose zawadi umureke amahoro yiwe atuze nanjye rega ndi umwana nigo nawe bikubujije nisi sinkukunda nasi ni mama kubwira ngo ni umwana ngiki sinkukunda suri mushiki wanjye akose nyine reka zawadi sibyo mureke sibyo atuze ibyo nge ndi kubyumva ntago nabyumva ubundi gutuma uvugira gusa si umwana mu rugo gutuma uvugira si umwana se njye kwandi ikinyendara oya uri nyine ubwo ruhande uri kucyangwa ndi kurwumva Kevin garukiraho ntabwo niko mubwiye mama Bria ariko nibwo bwa mbere nise mama Bria uko uzazwe nita ariko hari impamvu yabinteye impamvu nagira ngo wisobanurire kugira ngo witashire byagenze ese koko nawe koko mfata nk'umwinjira mufata nk'umugabo wawe hari ibintu byinshi ukora muri ubu rugo wabubatse ubugira ibiti umutwara n'ubwo ntabwo wamwinjira ngo umugabo mu rugo umwinjira arubaka se umwinjira araza akigendera ntabwo bubaka bakora inshingano hari impamvu yabinteye kubaza gutya uriya mwana wacu rwose ego maze iminsi ambwira amagambo yambwira igicara akambwira ati ariko nubwo mbwira ibyo nkamubwira ikintu
aho yakagikoze akivumbagatanya kambwira akagira ndaho ambwira ngo wowe ngo ntabwo uri papa uriya umwinjira mwana ukajya umureba n'ukajya umwita uriya mwana wese ko yatunaniye n'ikirara ahubwo uriya mwana dukwiriye kumwicaza tukamwigisha nk'ababyeyi icyo kintu ugomba kukimfasha ntabwo uri umwinjira warubatse hano nubwo se yapfuye nyine yarapfuye ariko uri umugabo wanjye muri ubu ase namubuje ariko waka kanya nanjye noneho nibwo garuye umutima koko nzi neza kuri hano wanjye biswiti wanjye biswiti mutima kandi nawe urabizi ndagukunda ungutira umugabo nashatse twakora ibyo wamwe n'umugabo wanjye wa mbere atankoreye si sheri koko nawe urabona ino nzu wowe ubwawe musaza wawe si we wanyibwiriye ko uriya tutavukana si wowe wabimbwiye Kevin ubu nanjye ndicuza impamvu nabikubwiye pe sibyo nanjye ubu ndi kwicuza impamvu nabikubwiye sibyo uriya rero kuko ibintu uri kumukorera n'ubundi kwemera ntaho muzi uya buretse ariko reka mubwire uriya kumubona kuri njye kumubona ni nko gufata icyuma ukakimshira mu mutima kuri njye n'inzi Kevin bizagenda bikiranuka Kevin buretse sibyo nzigera mukunda oya Kevin kiraho umva tuza rwose muha amahoro ubwo baranyibwiriye uti mama w'umubyara nanjye ndi kwicuza yishe mama wanjye mama wambyara nanjye ndi kwicuza impamvu nabikubwiye pe sibyo nanjye ndi kubyicuza sibyo iyo ntabikubwira none uri kumbwira ngo ni umwana mu ruhe rwe yego ntabwo uriya ni uya ariko rekiraho nawe ibyo uri gukora bikurengera sinzigera mufata ntaho ari ubuse niki cyane nkaho ari muri umurava gira umuntu ugabanya ntabwo gabanya uriya mujinya wawe Kevin ziko natunguwe pe ukuntu nakubonaga nari nzi yuko biriya bintu byose wabikora bingana kuri sibyo natunguwe pe ese reka nkubaze gute data yapfuye na nyina agapfa mama papa wambyaye agapfa na nyina sibyo ariko cyo nkubwire nubwo ugiye mu kazi ugire urugendo rwiza ariko ntuzigere njyewe Kevin wumva ko uriya namufata nk'umuvandimwe Kevin nta n'ibindi nkeneye tubireke kuvuga nanjye urabizi ko mukunda niyo mpamvu buri kimwe cyose kijyanye n'iterambere numva nagiharanira cyane kugira ngo urugo rutere imbere cyane ndakwemera ariko undutira umugabo wa mbere ndabibona ari ibintu nkorera umugabo wa mbere atigeze amurira kandi nicyo gituma nawe muri uyu mudugudu bakwizeye baragutora bakugira mudugudu kubera ko ufite urugo mu rugo hari na byinshi ukora abaturage babona nawe urabibona ko bangiriye icyizere mu by'ukuri no ku karere baragutoreye bakugiriye icyizere bagushyiraho kugira mudugudu buriya no ku karere uramuyoboza nyemera cyane kuko byaciye muri process kugira ngo ube umuyobozi w'umudugudu ni ukora ko witwara neza kandi utari umwinjira muri uru ndakubwiye ngo byaciye mu nzira zikomeye kugira ngo bangirire icyizere si uko hatari abandi kandi urabizi nanjye kuko n'ibikorwa nkorana ubu umugabo muri uru rugo urabona ni ukwicara tukamuganiriza tukamwumvisha neza tukamuganiriza ubu ni nkunda kunyumva buriya urumva umuntu wiha agaciro reba iterambere tugezeho harimo benshi batagera kuri iri dufite ego cyane rwose buriya mwana no kumva mwana wese ko yatunaniye ni ikirara ni umunywe itabi yirwa mu gasozi nanjye yarananiye na se yaramunaniye ubundi icyo twahuraga mu kuganira yaragiraga ngo nyine nawe yanjye ntabwo mbiri inyuma ni ukuvuga ngo ibyo maze gukora nk'agatonyanga mu nyanja nshaka gukora
kubwa mwana yavuga ngo ni we oya ntabwo umwinjije ngo ngi mitungo ngo ya ngo yese ubwo sise yari afite cyase ni iki yari afite hano hose sinjye wagize ne dose ubona sinaje ubwo se nkuranje gusa n'ashobora aho wazukuna neza aho nirukanga anyirukanga na uruko byiza ndi igicibwa hari cyo wifuza se ubuzima bwa tubaye nari mbayeho nabi n'uko utaravuka naranagutwita meze nako wahora nkubita gura mwana wanjye jya wihangana umve ndi nyoko urumva tugendane neza tuganire noneho rero mu gihe twamaze gupfa uyu mugabo aba arambuye turabonanye nyine ubuzima bwose abumfashamo ni nawe twubakiye ino twaga mu nzu y'ibyondo y'amatafari urumva n'iri terambere ubona tugezeho ni ukubera ariko yamfashije nyuma wamaze gupfa ubwo rero ujye umwubaha nka papa wawe ibintu uri kumbwira iyaba umugabo uri hejuru ureba yari kugura pariseri ubundi akagenda akaba ariyo akubakira ariko iterambere atugejeje irihetse no kuba turiho adufasha buri kimwe cyose inzu yari ibyondo ni ukubera ubwo rero wamwubashye atarapfuye mwuka wamwubashye ko hari n'ibindi azatugezaho reka gakomere igagaza ibintu uri kumbwira ni ibiki mwana hapi ntabwo byashoboka ntabwo ndahinduka ute se umwana mwiza ni ukuri data niwe mikesha bino byose igisambu ni iya data nose kubaga mu nzu y'ibyondo ushobora kuba twubakira ikiza n'ibindi azatugezaho ese yagenda akakubakira hirya ibi ngibi uri kuvuga ngo ni ibye nabyo tuzabona nabyo azakubaka akagabo ntabwo wiyumva mu ngero wapi hari byinshi adukoreye ibyo se ni ibiki ibyo ni ibiki dore uyu niwe data na mama ibintu uri kumbwira ni rekura ariko jya ugabanya ibintu n'ibyo ngibyo umuntu nagukubita umusore ubwana bwawe gezaho umwana wanjye arananiye umurambaza ikibundi gezaho murekera aho ngaho ibi ni ibiki muri we mwana nkawe urahangara umubyeyi ungana ahangara madamu abakubitana mwese mugatamusoma oya no peti oya ntuzongere n'umunsi wa rimwe ntuzongere n'umunsi wa rimwe ukora kuri madamu izo nirenge zanyu n'iza kabiri zanyu oya no ibyo bintu ujye ubirangiriza iyo hirya sinzongere n'umunsi wa rimwe kuba namukoze uratinyuka soni kuko uyu sibyo kuko soni soni koko ibyo ushaka byose tuzabibona no ntuzongere n'umunsi wari rwose ndwara iki kavugana egera hano rwose egera hano oya no sibyo ibyo ushaka Peti ntuzongere kubujije wese urambaza iki ubundi turutse ndakubujije buza siki ujye ugenda uganire na bagenzi bawe na bagenzi bawe mukora ibyo mukora ugerageza wubahe nyoko unanyubahe nanjye wari umwana muzima kubera ibintu unywa mbere na mbere ujye ubanza wubahe nyoko kubera ibintu unywa nurangiza unyubahe ubwanjye umuntu w'umwana aka kanya ka ibyo ababyeyi tumaze kugeza hano mu rugo umaze kugeza iki tumaze kugeza aha mu rugo nibyo bikugejeje ariko sha kuva kera kose aho waturutse amashuri ndiha niba uri kwinyitura kwe kandi mwana wa ni groupe isigaye ugenderamo groupe yiheze ubwo ndi kumwe n'amagi yanjye ndakubujije uramenye ntukajye uhangara rugena n'umusinzi nawe umusinzi
isoni wawe. ariko ujye umwihorera ujye umwana ntukagende muri abo umwana kandi icyo ushaka cyose nzakiguha. ibintu by'umukumbira ngo ngahanga ni iwawe Peti reka nkubwire ibyo ushaka byose nzabiguha. ugeze he